Mana, nkwite nde? Uri data, uri indata, uri indahiro, uri igisingizo cy'abasenga, rudatetereza abasenga asangana mu misango, mu basizi basiga ntibasigure, basenga Uwiteka bagusaba, uri isoko isusurutsa bose. Dore amateka ntatereka ngo ndeke gutaka nyir'ibitambo mu mbaga yose iguteze yombi. Mbivuge mbimare ko ari byinshi, ncikire he? Nashyize hejuru nyir'ijambo mu mbaga yose nteze yombi. Nijujutanaga n'abajijunu, wajijuka nkagana abandi. Mpuye n'igitego, Imana ungirira neza, ndanezerwa, ngira ituze, ndatekana, isuheri ishira rwose, ndasusuruka, untangaza bose bareba. Reka nkuvuge ibigwi ngwize benshi. Simbeshya abanyumva, simbashyeshya ngo mbashyeshyenge, ndashyira hejuru nyir'ijambo, mbona gutuza ntekane. Data, ntujye usuzuguza abasenga, abasenzi batashye. Untera iteka nkatumbira kuri wowe, niwe rubasha, ubasha byose, ushobora byose, ntushira, nshinjagira mushima. Imfubyi urazirera zigakura, abapfakazi ukabunamura. Iyo watanze ijambo ntawe urinyaga. Ngwino nyir'ijabo mu ijabiro, tega amatwi ngo utake, ngo utambagize mu bakumva, mvuge ibigwi byawe ngwize benshi. Mana imara agahinda nkahirimbana mpimbawe, reka nkuvuge ibigwi ngwize benshi. Rubasha, ubasha byose, uraho giti cy'inganzamarumbo, samba itarumba, soko isusurutsa bose. Uraho mwiza uzira icyasha ndetse n'icyago, wampaye kubyara none ndabyiruye. Ayi Uwiteka we, ndakuvuga ibigwi ngwiza benshi. Wowe urinda imfubyi, waranshingiye urugo rurakomera, umpa kubyara ndetse no guheka. Nkuvugirije impundu, ntambaye impuzu, mvuze impundu. Ingimbi n'impinja ziragutaka. Nzatoza abo wampaye kugutaka, nzagutambagiza mu batakuzi, nzakuvuga ibigwi ngwiza benshi, nzagukorera uko nshoboye. Ndabizi nawe mu mbaga yose uzampa imbaraga. Inegereye abasaza ku gasusuruko, mbasangiza ubwiza bwawe. Uri Imana imara agahinda, ni wowe ukamya amarira y'abarira, ni wowe ujya woroshya imisonga. Uwagusenze ntasiba cyangwa ngo aserere, ntusuzuguza abasenga, ugukurikiye ntajya ayoba inzira. Ayiwe, uraho Mana imara agahinda, uraho bwiza buzira icyasha, uraho mpinga idasubira inyuma. Ngwino ngutake mu basaza basusuruke, ngwino ngutake mu bakecuru bicaye ku muci, bamfashe kugushimura ashishikaje gushakwa. Uri igisingizo cy'abagusenga, soko isusurutsa bose. Ni wowe ujya ukiza indwara, ukunamura abahitamye, maze bagatamba mu mbuga bagutaka. Muri izi ngimbi n'izi mpinja sinsabangwa kugusanga, sinisararanga, ndashima igitego, Imana mu mbaga yose iregura byose. Uraho Mana imara agahinda, uraho wowe utanga kubaka urugo rugakomera, uraho wowe ushyingira imfubyi, uraho wowe uriha amashuri, uraho data wa twese, uraho se w'amahanga yose. Njye nicaye mu gacaca k'iwanjye maze ncukubere n'ibindi, ndavuga ni se w'amahanga, nkunda ururenze. Narabutswe nsanga mu biterane bagutaka ngo ushobora byose, ntushira, nshinjagira mushima. Nibame indangurura amajwi nkuvuge neza, nzakuvuga mu bisigo n'ibisingizo. Uri igisingizo cy'abagusanga, uri isoko ususurutsa hose, uri Imana imara agahinda, tugahirimbana tuguhimbaza. Erega ndakuvuga simpuga, iyo mvuze ubuhamya bwanjye. Ni wowe Mana imara nzara, erega uri rusonzora abashonji, abana bagatamba ku mbuga bagutaka. Ni wowe utanga amata, utanga uruhu rugatoha, abagusize bakagusanga, bakaza bavuga ngo uri Imana. Ehe, ndabwira abanze kugukurikira, ese ko bagiye bakakureka, bahura n'ibyago bakakwambaza? Nyamara yemwe ngo uyambariza ku ishyiga ikagusiga ivu. Ndabwira mwebwe abanyumva mwese ngo nimwitabe ubutumire bwa Rubasha, muze abashoborera ibyabananiye. Erega ni byose muri byose, bishobora byose nishimye. Yo, njye sinzahwema kuguhumeka. Kuko wangiriye neza ndanezerwa, inakiriye ubutumire bwawe, ngeze iwawe ndakira rwose. Unyunamura neza ndanezerwa, unca kuri nyakatsi yo kunywa inzoga, iyo mu businzi no mu birara, iyo nararaga iyo mu biraro, undarura neza maze ndaza nkigera iwawe ndasusuruka, maze nanjye ntangira kugutambira. Ngaho ngwino ngutake, mvuga aho wankuye. Hari amateka ntatereka ngo ndeke kugutaka nyir'ibitambo, sinabihisa, sinabizinzika. Reka nzingure uwo muzingo, abanyumva nibumva nsobwa baze mbasobanurire ukuntu uri Imana igira neza. Yo, uzi ko nsubitse, nzasubira ngo utake. Ibigwi byawe ni byinshi, ni wowe nyir'urugwiro, ni wowe rubasha ibasha byose, ni wowe Imana imara agahinda. Kuba ndiho ni wowe Mana, kuba ngufite mfite byose, niyo mpamvu nkeye ku maso nkagutaka mu mbaga yose. Urakoze gitare gitengamaye, wanciye ku nshuro n'ubucocero, umpindura mushya ndanezerewe. Sinasubika ibyawe ngo mbisoze kuko ari byinshi cyane, ariko reka ngusabe iki ngiki: uzampe kugusanga dusangire iyo misango, uzandinde gusanga wa mubi, nibyo mpora nirinda. Yari umusizikazi utari umusazi, wasizwe nawe wari udasumbwa, utari umusinzi we wasirimuye. Dusingize Imana Vestine.